Bogo hari ngira ngo ugaruse muri Kivu mbere uko icyo cyako cya championa 2019 2020 tangira abantu bari bamaze igihe batakubona amakuru yawe bimeze bite amakuru ni meza nani ndishimye kugaruka gukina muri championa y'u Rwanda ya ndishimye kabisa wabagahe byari bimeze gute oya nko nani nabivuze mbere hari haje miki kibazo cy'umagenti wanjye ashaka kungurisha muri Al Hilal muri Sudan ako nago byagenze neza so biba ngombwa ko ngaruka mu Rwanda twagiye twumva gusinyira Bugesera na Kivu kwishyura amafaranga wenda bari baragutanzeho byarakemutse bumeze neza nta kintu bazwa ya byarakemutse nta kibazo gihambaye cyari gihari urebye nta kintu gikomeye cyari gihari niyo mpamvu ubona ko byararangiye urebye ya byarangiye kabisa twaganire n'abatoza batubwira uko bakwakiriye batubwira kuri no mu mibare y'abantu bagomba kubafasha kugira ngo bagere muri Big 4 bifuza wowe witeguye gute nk'umukinnyi n'undi wari waje muri Kivu ushaka n'undi gukomeza kuzamuka wowe mbere na mbere ndabashimira komiti n'abatoza kuba baramaye welcome kandi nandi mahirwe nagize nuko nahasanze abatoza beza cyane nkunda cyane bakaba bazi no nakazi bakora so no kuvuga ngo na mahirwe kuri ngiye kuba ngiye kongera kugira icyo nakwiga muri football muri profession yanje muri no minsi nyuma yo kugaruka twongiye kumva amakuru bavuga ngo mbogo ngashaka ko yongeye yasubiyeyo byaturutse kuki ushaka ko wenda byari nabyo ese byumva byaraba byaturutse kuki well urebye uri umukinyi uri profession cyangwa uvuzwi n'abantu benshi cyane cyane aba agent muri iki gihe hari aba agent benshi baba bafite amadeal menshi baba bafite ukuntu baba amakipe atandukanye bakwifuza ariko urebye ubu ngubu ndu mukinyi wa Kiyovu uko byagenda kose nta kintu nakora bidakiye mu muryango wa Kiyovu mu myaka ya 2018 wari muri squad ya Kinyecani niba ntibeshye ubu ngubu n'ubundi cani igomba kuza bashyizeho n'iminsi kuko igomba gukinwa mu kwa kane nizihe ntego ufite nka mbogo hari umuntu muzi cani kisaba uzi imbaraga bisaba nizihe ntego ufite kugira ngo wende uhagaruka mu hari well ubu buri mukinyi iyo wigize umwuga icyambere na mbere abari competition abari kugira ngo ukine hagire urwego runaka wagera oso iyo hari nk'irushanwa nk'iryo buriya nabyo babiri mu bintu bya motiva kugira ngo ubashe kugira gukora n'imbaraga so aba ikipe y'igihugu ni ikipe ifi n'umuryango uhora uri open kwakira buri mukinyi witwaye neza kandi ntabwo ari ukuvuga ngo ikipe y'igihugu ni ya runaka ni y'abakinyi twese b'abanyarwanda so iyo witwaye neza turayihanana tukayikorera iyo witwaye neza baragwa mu bibonye amahirwe iyo utayabonye still ugakomeza usupportinga kuko ni ikipe yacu ni igihugu cyacu twese dukunda so ya biri muri target ko nanjye nakwifuza kugira icyo nafasha ikipe y'igihugu n'abakinyi bagenzi banjye ariko ya biri muri motivation mu bintu bya gutera imbaraga kugira ngo you fight for your place ya abafana ba Kivu Sport wenda bashobora ko bafite impungenge ko ejo n'ejo ndushobora kugenda urabaha iki cyizere nkunda Kiyovu urebye kuko iyo mba nayikunda nari gukomeza nkajya mu yandi makipe cyangwa iki ariko nabwo kuba bamaye second chance kugira ngo mbigaragarize ibyo nshoboye no kuvuga ngo nanjye ndi tayari kugira ngo mbashe kubahereza ibyo nshoboye kandi inshallah byose bizagenda neza barabizi iyo turi mu kibuga we fight to win we fight to make them happy so urebye niyo gahunda no kurwana every day kugira ngo abashe kwishima abayova abantu benshi bakumenye uri muri espoir munahatana mugera kuri finali y'igikombe cy'amahoro ongera tubanyuriremo ubwirabwire wenda no kuza muri espoir imbere yaho wenda aho wari donc tunyuriremo carrière yawe kuva watangira gukina kugeza ngo n'ama equipe babaraciyemo bibaye na ngombwa na sezo baba baragiye akinamo ukazi bibutsa nabyo ntacyo byabitwara oh nakiye muri academy ya APR nakinyimije gitoya mitanzamuka mu kipe nkuru nabwo nabonye amahirwe bitewe n'aba professional benshi bari bahari n'imyaka hari is it 2015 that season ndangije mbona amahirwe kuja muri Fanja muri Oman njayo nkinayo 9 months mvayo ngera hano mu Rwanda sanga hariho nani nye igihe cyari cyaranje cyo gusinyisha cyo bisaba ngombwa ko njya gukina muri espoir njya muri espoir nkona kinye umwaka mwiza umwe mitanjya muri Kiyovu makina umwaka umwe
So urebye maze imyaka nk'itatu nkina muri shampiyona y'u Rwanda. Uyu arabura umwaka wanjye wa gatatu. Murakoze cyane. Murakoze.